Reka kagabo. Mwihorere, uriya nta kibazo cye. Urasa nikatwica. Ntari biryo uriya, mwihorere. Murakoze. Beri. Wese kandi. Uracyandakariye nka kera koko? N'imyaka iciye nguku, uzi ukuntu ari ngukumbuza ahantu nje mvuye. Ako mago, nta n'isoni ugira. Shambabariye. Ndacyakurakariye. Shambabariye ko uzi ko nagukundaga. Noneho se Uracyari mwiza nka kera, ntujye uhinduka. Ndahinduka njye hese? Ese ko mbona wananutse? Yego mana. Ejo ngwino hano gato tuganire. Sister, umeze gute se? Ariko bite byawe? Umeze fresh tu. Amakuru se? Ni sawa se. Ugiye Nk'iyo koza se izi saha byagenze ngiye gute? koza ese ahubwo uwo wanamfashe se? Ah, si ubizi se, umukobwa niwe ugomba gukora imirimo. Eh? Koko mana yanjye. Umubyeyi se aba yarakwigishije koko? Nahise ubu koko mana yanjye, ubu ngubu uba ugiye mu gitondo byo kugenda saa sita, sinkimenya ngo unirirwa he se ubu ngubu koko? Ahubwo si reka nkubaze. Ntabwo nari nkwerutse wallahi. Ariko umeze neza? Ameze neza kabisa. Ubu umaze kurya nyine nakugaburiye ukavuga ati reka nigendere. Erega abahungu ku mihanda tuba tugomba guhasaringa tu. Uzi ibintu byambayeho se? Ni ibiki? Ha! Sha, burya koko inzira ntibwira umugenzi. Iyo nza kumvira amagambo wambwiraga. Niri nkeneye rwa rukundo rwanjye rwawe rwa kera. Bagufata ariko pe, ko ushobora kuba Wambabariye. utamerewe neza. Banza wirebe, nagukundaga uri ibogari umeze neza, ba umaze kononoka, nduzi ko ari ukononoka, none ngo urangarukiye. Ako mago, nta nubwo ugira isoni koko. Ese ni iki ntagukorera? Ni iki ntakweretse? Kankureke, sinzi n'ururimi uri kumbwira ko ibyo uri kumbwira ntabwo bishoboka pe. Umva, mbabarira n'ukuri, ndagusabye. Ndagusabye, ni wowe muntu wanzura ukamvana mu bapfuye nkagaruka kuri iyi si, kuko napfuye mpagaze. Hari abakubwiye se ko ndi Yesu ngenzura abapfuye? Ko ndabona warapfuye pe, icyo bita Mbona gupfa nkeneye uhagaze. umucunguzi nkawe. Nyuma ya Yesu niwe muntu mbona wacungura ubuzima bwanjye. Wambabariye kuko, mbabarira rwa rukundo twatu Magomba. Kuryo wajya Nari gukorera. kukurokora utarapfa, none wamaze gupfa, none ngo ngenze Si ubwo nkuzure? kuko wahindutse wabaye mwiza, niyo mpamvu uri kumpinduka. Ego wenda narakoshije, ndabyumva pe, nta muntu udakosa, ariko mpa amahirwe ya kabiri. Nimbona ewana wongeye kunkunda, iyo mu ijuru iraronda sinzongera kukubabaza habe na gato, nta rira rizongera gushoka ku matama yawe. Ayo ayashotse yashizeho, humura n'undi nta nararize narihanaguye, sibyo? Nkeneye ya basi, haguruka wongere Reka umpobere nkubaze rimwe. ubundi. Mbabarira umpobere byonyine gusa. Ejo bundi ntaye niniviriye nyine gusenga tu, mvuye gusenga nyine ku cyumweru, maze guhura na pasiteri, ndagenda banyereka urugo nyine bari barambwiye ngo muri ruriya rugo habamo umusore. Hari umusore usura, mwibuka we? Ntabwo wibuka umusore witwa Magorwa? Magorwa? Twasenganaga turirimba muri korali imwe. Ya wallahi. Ese ko Magorwa yari umujama wanjye se? Niwe se ahubwo numvishe ngo yarashatse. Gushaka gusa se? Eh. Nanjye nari ndi kumira ubwa mbere, narakomanda nkahita ubu hari umuntu aza kumfungurira, ndangije mbona barankinguriye. Mbona nyine ndamusuhuza, ariko nabonye umugore. Nimba yarashatse, niba atarashatse simbizi. Kandi ubu nawe Jo, dore mana yanjye, urabona dusigaranye turi uwa babiri muri uru rugo. Ariko mbabarira, ibintu byo kujya kureba abakobwa, ukareba amasura, ukareba iki, ariko reba imico. Uriya mwana turirimbana muri korali imwe witwa Rine, niwe nshaka. Basi imico ye nyine ni ukuguha urugero, sinkubwiye ngo umushake. Ariko ndeka nkubaza, mfite ikibazo. Ko mperuka umbwira ngo ntabwo wabana nanjye, ngo nubwo nagukunze nyine, mbese nari narakunze urudashoboka, ngo hari abadamu ngo bafite amabuno, ngo b'inzobe itamuye, ngo beza kundusha, abo wagiye usanga byagenze gute ko mbona ushaka kungarukira? Nyine nibyo nakubwiye ngo inzira ntibwira umugenzi. Uzi umugore nashatse? Miri we wantekeraga, ngezeho koza ibyombo, ngezeho gufura umugore amakariso, nkafura, nkakoropa, buri kimwe cyose nkagikora. Kandi Yego ba. tugikundana ntiwigeze, warazaga ukantekera, mbese ikintu cyonyine cyaburaga sha sinzi, ntacyo utankore, nuko abagabo tutanyurwa. Ntacyo pe. Mutanyurwa pe. Ntacyo. Nuko mutanyurwa, yaba uramaze kubibona, maze kubibona ko Umva, njye amakosa yose ndayemera. Miri, mbabarira ni ukuri, ndapfukamye. Wipfukamira pe. Ndapfukamye, mbabarira ni ukuri. Oya, Mbabarira. oya pe, Ndakwinginze. mbabarira nanjye. Ndakwinginze. Oya, winginga. Wa mutima wankunze ndabizi naho wagiye, mbabarira. Ubizi se ko ntawe wagiye, wagendanye nawe? Mbabarira pe, mbabarira, wirira windiraho pe. Mago, mbabarira Mago, ntungore Magorwa, mfaho, mbabarira, ndeka kungora pe, warangoye bihagije, sibyo? Ndabizi naragonye, ariko mbabarira. Urabizi warakosheje ngo Mbabarira, narakojeje. Oya, mbabarira Mago, mbabarira pe, mbabarira, mbabarira, ndakwinginze. Subirana abagore, si wongeye usanga ibizungerezi. Mbabarira, ntabwo Oya, oya, nzongera oya, oya. gukora ariya makosa. Mbabarira Mago, ntungore, ntungore. Mbabarira, ntabwo nzongera. Nakubwiye ngo wikora. Ariko na sister, nawe uraho urandeba ukambwira buriya Aline ko Ariko reba. Oya, Urameze. nuko utarajya kwa Ni uwo mu Magoro, basi rusengero uzambara gusa. uze kuza tujye kumusura basi. Buriya n'uri mu rusengero gusa, ntabwo sinzi nimba twashobokana. Oya, ntabwo ari ukuvuga ngo iki, ariko afite imico myiza. Kandi ikindi, uzambara uze kuza tujye kureba Amagorwa basi. Niwe si Magorwa njyemeruka ari wa mujama, bitewe n'igihagararo cye ntabwo nta muntu wanamusuzugura. Uzi ukuntu yaricije, yaradukangaga twese mu rusengero. Yari kinini, none aje uzi ukuntu angana? Uru rutoki ni runini, yarananutse. Umugore ubanza anamukubitira mu nzu. Mbabarira tuzajye kumusengera basi. Wisinera n'amatsiko yo kumubona. Tuzagenda Kuko tumusengere, njyewe turebe ko urugo rwe basi nyine Imana yagira icyo ikora. Urabizi Yesu akora byose, Yesu. Ariko nkamwe nyine mu gisenga, mwebwe mugomba kumusengera, kuko ndumva bitewe n'ukuntu urimo kumumbwira, sindimo kwimagina uburyo nyine Oya, ameze tu. nimbona akanya muri iyi minsi muri Sindimo kubona iyo korali shusho. dufite akazi kenshi, ibintu by'ibibina, ariko nyine nibirangiza nzakujyanayo nyine umusuhuze basi, turebe ko byagira icyo bitanga. Mbabarira pe, mbabarira. Ese biri seri? Magorwa, Magorwa, mbabarira. Ibi ni ibikira Mago, mbabarira, ndakwinginze. Mpuruza. Miri, mbabarira we. Mago, ntugaruke kungora, warangoye. Mbabarira we, isi iri Oya, kumbana akadomo we, mbabarira we. Yari yakubana akadomo se, reka igufungira. Ariko kuki Wenda abagabo abagabo. tutanyurwa we? Oh, mana. Ntunkoreho. Ay, no mu nda harandiye we. Ay. Aka kasakumirora. Usa ninde umpamagaye? Ubundi aya masaha nibere no mu gahinda. Sister we, ubwo nta ribi, njyewe nzamureba nanjye ubwanjye, mwari tunahuye gutya njyewe Nta kibazo. njyewe nanamuganiriza nkumva. Aki, ugabanya ibintu byo kwirirwa ugenda unsiga muri iyi nzu njyenyine, cyangwa Oya. uzasange naranigendeye. None se urusubizi ko ari njyewe uhasaringa se? Nta Mba ngomba kibazo. kugenda nkagahasaringa. Nawe urabizi ko nawe wabaye urusengero cyazi, Humura. uruwa nyoko. Yesu, Yesu. Uruwa nyoko. Humura Urumva? nta kibazo. Ubwo nyerekana ikoze imihanda dore nanjye. Egera utahe kare. Ndataha Ibyo kare ntari. mutasanga hafi. Sawa, nta kibazo. Sister, ubwo rero turasubira. Sawa, kananjye noze utwumva. Ni byiza, ntaho ni kure, ari kumbaza siyo ndaye, ubundi irambaza iki? Nagiye kureba wa mukobwa twakundanaga kera bita Miri. Ndi iwabo se? Ubundi waje ukansanga ukambwira iby'uwo mugore, iyo ndaya nakinshakira ni hahandi, ntabwo bigeze bimuka, niho bagituye. Banguka, banguka unsabire n'imbabazi. Mbese reka nkubaze, wagiye ari ikizungerezi, yaje kuba indaya gute? Ariko bana yanjye, ngagusabire imbabazi. Yabaye indaya, zigarara mu kabari, zigataha buri guke. Yego ye. Ngo bite byawe noneho ko mbona uri kurira? Ngaho icara hano mbwira icyo wari umpamagara, icara hano. Uzi ko umaze gusara noneho? Uzi ko Kigali yamaze kukugira umusoro, uriho uri kurira ku muhanda? Dore nguyu Miri wa kera, dore nguyu, ngamumbwire, namubwiye yanze. Noneho umugore we yasaze, uzi nturutse mu rugo biri kuberayo, none urwanya inkoyoyo. Uzi ibyambo bintu uri gukorera umugore wawe? Ese ubundi buriya warashatse? Ubundi umuntu bita Miri yagiye ko ari umuntu numvaga ari inkoramutima yawe. Uyu niwe Miri? Ese ubundi wa mugani ko wari uri hano? Ko wari uri hano byari byagenze bite ubundi? Wahunze urugo rwawe? Nje kumusaba imbabazi, wamumbwiriye munsabira imbabazi. Ushaka gusaba imbabazi bigende bite? Dusubirane. Usubirane, warashatse? Oya, nawe unyumvire, ni ukuri Magorwa ntaho atazangorera, hose azangeraho. Wakora iki se basi kugira ngo urugo rwawe basi wongere usubizane? Ntabwo nkeneye gusubira muri ruriya rugo, urukundo rwonyine nkeneye ni urwa Miri. Miri. Uyu niwe Miri? Mama, ukuntu yari mwiza, ese ubu wamwangiye iki koko? Ubundi si wowe ibyo byose wabyiteye? Umukobwa mwiza nk'uyu nguyu ubundi wamwangiye iki? Reba kiriya gisambo noneho wizaniye. Ngo yashakaga abafite amabuno. Amabuno? Cyakoze ikibuno aragifite, ariko nubwo ari ikibuno n'ubundi nta kirimo. Nta n'ubwenge afite. Miri, wakongera ukambabarira? Umva, ahubwo njyewe reka nkubwire. Wampaye amahirwe ya kabiri, ndakwinginze. Mago, ahubwo singiye kugufasha, nzaza aho iwanyu. Urambabariye? Gwiki? Tuza mbanze ndangize kuvuga, ariko nzaza aho iwawe mbanze ndebe uwo mugore byibuze wabanshije kukunyigishiriza isomo ry'ubuzima, ukamenya neza icyo urukundo rw'ukuri ari cyo, sibyo? Nicyo kintu nshaka kuzaza kureba. Ari ibyo kukubabarira byo bizaba biza nyuma, nabwo ntinzi nimba bizanaza, ni ukubyihingamo. Umva, noneho ngiye kwa Satani we. Niriza, ikintu nagusaba. Uyu ni umuvandimwe wanjye. Ni umwana wa mama. Ikintu nagusaba. Basi niba waramukunze. Niba waramukunze koko nawe akaba yaraguhemukiye, gira umutima basi ubabarira. Umukure mu mwanda arimo, kuko umugore babanye ntabwo ari umugore, ni ishyano. Amuteza imbobo mu rugo, zikaza zikamusura, zikamusambanyiriza n'abagabo mu nda. Umenye ibi byo Magorwa yankoreye, Imana baba ndeka Magobo ndetse pe. Basi se wanyumva waretse nkamusabira imbabazi? Ndakumva, nzanaza ku bwawe kureba iryo shyano ry'umugore we, ariko rwose Magobo, oya, nimugende basi nzabitekerezaho. Mbabarira. Ndavuze ngo mugende. Kuko nawe yashobora kuba azi isasu.